tunezerewe cyane kuko uyu mwanya urabona ko tuba twicaye aha ngaha kugira neza Iremerewe gwindege nubundi geto namirire mumbona vunika nkakubona utsahura namba jobless nabuze ifungo akagahigo jenda higa ya majoro nituja ibihara tuba kwa mapurusha nawukunze na leta inyuma nawukunze na fita abafana kugeza kugurukana urabizi sana abafana Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday mucho. Happy birthday mucho. Happy birthday mucho. Happy birthday mucho. Wow! bisa naho ibintu byari byateguwe byabaye n'ikenda gatoya reka mwihangane abantu bagize agahinda n'ibindi mwihangane gusa ibyo bibaho mu buzima niyo mpamvu ubuzima igihe cyose dukwiye kwihangana ni byiza kuri aniveriseri ya Mico mwebwe n'inshuti wese n'abavandimwe baje kaza kwifatanya nawe mu gihe cyo kwishimira umunsi w'amavuko ni iby'agaciro kuri mwebwe twabishimiye yewe ndi mu muryango ariko muraba n'inshuti tumaze gufata igihe cyo kuza kumenyana kuko iki ni igikorwa cy'urukundo ni igikorwa cyo gushyigikirana uyu munsi w'umucyo ejo ni wowe kandi nawe bakaza kuko mu muryango wacu tugira urukundo mbere ya byose rero tujye kubanza dushima Imana no kuba turiho duhagaze tuzakomeza dushima Imana ibindi byose biraza kuzana ihangane twubahe Imana dusenge hanyuma ibindi birakurikira tugushima Umwami wacu tuguhaye icyubahiro kukugira neza turanezerewe cyane kuko uyu mwanya urabona ko tuba twicaye aha ngaha kugira neza no kwizerwa izina rya Yesu uciye bugufi Mwami turakubashye n'Imana yacu tukoretse uyu munsi twibukaho ivuka rya Mucyo umuvandimwe wacu umuhereza ibyishimo bidasanzwe kandi Mwami ubane natwe turi aha ngaha ibiganiro tugira aha ngaha bize kuba impaka ahubwo Mwami bize kuba urukundo rwinshi gusabana n'urugwiro ibindi byose ntabwo bitakwerekeyeho bitari byiza kuri wowe Mwami ntabwo tubishaka muri ibi bitaramo byacu turakuratse kugira ngo uzabane natwe icyubahiro ni icyawe mu izina rya Yesu bikeya mwihangane icyo ndeba dushobora gutangiriraho bikeya mwihangane icyo ndeba dushobora gutangiriraho tugiye guhana ikaze kugira ngo tunasangire tuziranye kugira ngo dusangire tuziranye dutangire
kuri sande noneho tuze nibagera kuri mucyo bamusimbuke tugiye guhana ikaze kugira ngo tunasangire tuziranye kugira ngo dusangire tuziranye dutangire kuri sande noneho tuze nibagera kuri mucyo bamusimbuke umuntu ugiye gukora tugiye kubikora vuba vuba kuko igihe cyatujyanye kandi mu gitondo abantu bafite akazi abanyeshuri ibintu tugiye gukora ni ukuvuga ngo nitwa runaka tugiye kubikora vuba vuba kuko igihe cyatujyanye kandi mu gitondo abantu bafite akazi abanyeshuri ibintu tugiye gukora ni ukuvuga ngo nitwa runaka Jewe nitwa Sandra Fred icyo petit frère kandi na se wabo hanyuma rero nk'uko Dana bivuze ntizirinze mu magambo yishimiye ku munsi mwiza bityo turishimye twese icyo cyateje petit frère nakabaye mvuga byinshi kuri we ariko numvishe ibyo tubwiye kunyuramo twihuta hanyuma nta byinshi navuga kuri mucyo mu cyarabizi ndamukunda umuvandimwe wanjye turishimye ku munsi wawe mucyo murakoze namubonye kuva kare namubonye rwose amazina yanjye yitwa Frank Kagame wavutse birthday ariko abenshi bari hano banze ku izina ryitwa Kagame ari mucyo ari mboyi ari hopu inshuti zanjye ndiba inshuti y'umuryango bose bishimiye kugira ngo umunsi mwiza uyu munsi nabo amazina yanjye yitwa Munyaneza James ariko ibyo baziho cyane ni bito abavandimwe ni inshuti zanjye ni inshuti y'umuryango ari mushiki wacu Hope aranzi ari musaza wabo aranzi nawe uranzi gusa ndishimye cyane ntabwo nanaguherukaga Imana ishimwe gusa kora ujye ijuru kandi Imana ikuragire muri byose amahirwe menshi cyane boye urabizi dutuye mu karere kamwe umurenge umwe akagari ni kamwe urabizi cyane rero Imana ibaho umugisha kandi mukure mu ijuru rero ni inshuti y'umuryango wose navuga ngo runaka ni inshuti y'umuryango isabukuru nziza ku muvandimwe njye nitwa Fura Eric Sagama urakoze cyane amazina yanjye tunavuze Sam izina ry'ikibiro bari kwandika rwose abana rero tukaba dutuye mu murenge umwe bamwe twaniganye abandi inshuti zanjye so ndifuza wavutse kujya uko wategereje urakoze mucyo karame inshuti yanjye ni petit frère Imana ku rugejuru nyine turi ku rugejuru kabisa tuzongera kwicara aho njye baduteranyije twongera kongeraho ku wundi mwaka wawe
kandi uzatubona aho dukeneye hose amazina n'iryo furi murakoze. amazina meza uburyo bwawe gusa ntabwo yatuzanye amazina ni Kabera Sharon. Ntabwo twumvise. Amazina ni Kabera Sharon. Ubondekera Faru. Ndi inshuti na Boy na Mucyo. N'abavandimwe n'inshuti zanjye cyane. Murakoze. ndanezerwa twese kubishyikira n'umuvandimwe cya Petit Frere mba numva nezerewe ngiye kuvuga ku muntu ku wundi bwacya bukira pe murabizi bwacya bukira ariko sinzi ntabwo nabarondora gusa mwese mwakoze pe mwakoze nishimye kandi mucyo icyo mwifurije akure agejeje sinzi nuko hari uko twavuga ngo buri muntu aza kuvuga ikintu avuga ku muntu nyine sibyo ariko nyuma birangiye muze kumijamo mvuge kuri mucyo mvuge kuri nakamvuye kuri hopu ako ntuzarandirana mwihangane ariko mumbabare mureke turaza kuvugana hari mucyo hari hopu hari ofise azumugisha David nango icyarenge turi bwana tumenyane gusa abandi mwese turi bwiranye gusa nabashimiye nanabikunze cyo inshuti yanjye mwifurije umugisha uturuka ku Mana ni wo wa mbere ubundi ibindi byose biza ari inyongera abashimiye umuntu wese wabashije kuhagera urukundo namwe mugire urugendo rwiza. Mwiriwe amazina yitwa Sara. Nishimiye kubana namwe umwana wavutse mwifurije iterambere umugisha uturuka ku Uwiteka ayubiyobewe ukomeho iteka ryose sibyo mwenda wukunda mwana wanjye Mucyo ni inshuti yanjye na famille ye mwana w'umugisha. Murakoze. Amazina ni Hope. Ikintu cya mbere ndabashimira mwese muri aha ngaha mwitabiriye kuri uyu munsi wa Mucyo. Harimo abo nazi hari n'abo nzi ariko mwese muri inshuti zacu kuko mwaje ku bwa Mucyo. Imana ibahe umugisha. Nshimiye buri umwe wese ariko cyane cyane nyine uwavutse arankurikira musabiye umugisha uturuka ku Uwiteka akura ejuru yubaha abantu n'Imana kandi Shakamba Asadu wandi inshuti ya Mucyo yari umu-artiste ubona ubuzima busanzwe na filmmaking. Murakoze. Amazina yanjye yitwa Gatete Hussein nkaba nigana Mucyo filmmaking. Amazina y'umugisha David turavugana mwifurije umugisha nka sa nemera Pogro sa kandi nishimiye ko twese hano abavandimwe mukomeze kunjira umunsi n'umuvandimwe. Amazina yanjye nitwa Gatsinzi. Icyo namuvugaho mwifurije umugisha mwifurije no kwaguka mu byo ari kugerageza gukora byose. Imana imuramugisha. Amazina ni George wavutse n'umuvandimwe icyo mwifuriza n'umugisha no kwaguka. murakoze. Amazina y'umugisha
wabaye inshuti yanjye gusa ndishimye kuba mwese mwaje kugira ngo twifatanye nawe muri bino byishimo byawe ubundi kino kintu rero twagipanze bwa mu kwa karindwi tugipanga ko kizabera hariya kuri stage mu muntu gusa rero ndishimye yuko cyagenze neza mwese ukaba mwitabiriye gusa Enjira traffic baby gora saizi Umimidani kujera muri marina So yatuka you the only my paradise Oh love ni wowe juru ryanjye Abaza bagushaka nino N'amafuti oya byose nifo Reka ndarayita tubatesha umutwe Maze njyewe nawe tugire muri kwe ntacyo bitwaye ko kuba njuru wanjye Oh love ni wowe juru ryanjye Iremerewe gwira indege Nubundi geto namirire Mumbona vunika nkakubona utsahura Namba jobless nabuze ifungo Akagahigo njeda higa ya majoro nikuja Ibihara tugatwama kurusha Murakayega ndatumika Ejane nyuda kubika Mbele zaje mumena urabizi sinjanyina Bama koso Hatuna kurabura Ukuru jengaura Fasta ungabura Nzabiyo yuru Naratungu nakuru Mumbona vunika nkakubona utsahura Namba jobless nabuze ifungo turipa nagukunze na leta inyuma nagukunze na fita abafana ugeze mu kugurukana urabizi n'abafana ubwirabukana biranga urukundo rwanjye nahaye inkumi areka sinzi gusoma kandi narasibaga kugusoma nagukunze na reba inyuma nagukunze na leta ufite abafana nagukunze na kunga abajeni bacomotse gusa abihanganye ku bwanjye Imana bamera umugisha abantu bitanze Peter yitanze projet arimo gukora ariko bipfuye ku munota wa nyuma yendaga kumwereza Peter I am respect sibyo hano buri munsi nabogisha umuntu witwa Dan man respect brother Sara muramu wanje yaramvugishije sasite bivuka samubitira aramvugisha muzungu wana petit frère urabizi ni ku mutima wandakariye ariko byisore sibyo ni benshi man sindavuga nze ubuze nabo Sharon nagajya mvugisha ariko mba numva ukuntu abo mvuga sibyo sister I'm respecting boy girlfriend I'm respecting mwese sinavuga none n'umujeni sibyo unamujeni man namukomeza zamani man cyangwa sibyo usinamuha iki amafaranga yashuranye ariko ndatunga papa sibyo aragiye partner FCT amazina menshi imihanda yaramufasha sibyo respect ni benshi furawe fura manda kwemera furaha yanuka kuri telefone azongo abajeni baricomokana yego kabosi mwese n'izinavuga umudondo sibyo gusa ndishimye mukunzi uyu mujeni uno mujeni yavuye Musanze man ariko iwabo ntabwo ari Musanze sibyo witwara kuranye ariko nyanko wanjye ni iki cyane uri nguyu uravugana baviyemo sibyo ndamukunda twarakuranye ubuzima bwinshi twabanyemo sibyo ntabwo yari ahari ariko adusubire sibyo akenshi ndagira inama ikindi bikunze ngero so nagize gahunda zituma birutinze ndabimubwira gusa numva kabisa ntari bukunde ko naza hano so byareza ndetse kabisa minisitiri kwemera uyu nguyu tuzanye kubagira byinshi mutazi n'ibyo muzi byose uyu nguyu tubigeranyeho byinshi kabisa ibindi kandi
kuba mubona hano ni iby'agaciro sibyo ni iby'agaciro ni byiza kuba mureba sibyo gusa reka ntibe kuvuga byinshi kugira ngo mwese tuganire ariko umuntu witwa Frank wowe after party urambura sibyo after party urambura ako yakubona akadukita kapera yakadukita kapera mani nari nzi kuri marayika nagutuje indani ku mutima ufite kundeba bikanyica iyo turi kumwe ndishima nagutuje indani ku mutima wafashe umutima ukabisana n'umwijima ukamukumbura nyuma y'isegonda y'umuseze nk'itarama bikurikira iyo ndi mu mwijima man sibyo hari abakuru n'umuco bagira story zatangije man agira story gusa reka mbere sibyo Ariko ndashaka ko tutatekereza